turabagezaho umuntu udasanzwe, umwe mu bakomeye muri Kiliziya Gatolika y'u Rwanda. Yavukiye mu muryango w'Abakristo Gatolika w'izaza muri Diyoseze ya Kibungo. Uko kwemera n'ubudahemuka yarerewemo akagukuriramo byamuhaye urumuri rw'uhoraho rwamuyoboye mu nzira y'ubusaserdoti kugeza ku rwego rw'ubwepiskopi. Uwo muhamagaro kandi na se wabo yari yarawuhamagariwe, ariwe Musenyeri Bigirumwami Aloyizi wabaye musenyeri wa mbere w'umunyarwanda. Nitwa Musenyeri Philippe Rukamba, ndi umwepiskopi wacyuye igihe wa Butare. Vatikani yamutoranirije gusimbura umushumba wa Diyoseze ya Butare, Musenyeri Gahamanyi, maze akora umuhamagaro imyaka 27 nyuma yo kuba umuyobozi wa roho no kuba padiri mukuru wa paruwasi y'Ikibungo. Maze umwaka 27 nari umwepiskopi w'iyi Diyoseze ya Butare. Mbere yo kuba umushumba wa Diyosezi yari yarize byimbitse patristique, bisobanuye abakurambere ba Kiliziya, muri imwe muri kaminuza ya Papa yitwa Saint Augustine i Vatikani. J'ai fait un doctorat en patristique à Rome, abakurambere ba Kiliziya dans les années 80. Uyu munsi nk'umushumba wa Diyoseze wibere mu kiruhuko cy'izabukuru, ntahwema gukorana umurava udasanzwe, agatambutsa ubumenyi akora mu nyandiko z'abakurambere ba Kiliziya zisangiza abandi n'umwete asangamo. Ubungubu rero nigisha primaire, école primaire Butare, hanyuma nkanigisha mu seminari nkuru ya Nyakibanda. Nkora imirimo y'abasaserdoti, ya gisaserdoti hirya hino, gusoma misa, aho batanga amasakramentu. Hakaba rero n'indi mirimo bansaba iruhande musenyeri ashobora kumusaba. Inzobere mu byanditswe n'abakurambere ba Kiliziya isobanura amahame shingiro ya Gikristo abicishije mu byo banditse, tanga ibisobanuro bifite ubusesenguzi n'ubunararibonye buhanitse ku mateka y'ukwemera kwa Gikristo. Les pères de l'Église sont des figures marquantes des premiers siècles de l'Église. Ce sont des théologiens, des pasteurs, des martyrs, des personnes qui ont défendu la foi et qui l'ont expliquée de façon générale. Donc, ce sont des évêques, ce sont des prêtres, et il y a aussi des théologiens laïcs et qui ont été pères. Il y a aussi les évêques, les papes, évidemment. Donc, ce sont ces chrétiens-là qui ont expliqué, qui ont essayé d'expliquer à leur époque l'essentiel du christianisme et qui sont à la base souvent de ce que nous avons comme liturgie, de ce que nous avons comme dogme, de ce que nous avons comme morale de l'Église et aussi sur les lois, l'organisation de l'Église. Inzobere muri pathologie agaragaza uburyo inyigisho zavuguriwe byubaka bitajegajega amahame n'imikorere ya Kiliziya ku buryo buhuza ukwemera uko Kristo Yezu yakwigishije n'imibereho y'ibihe byose. Abakurambere ba Kiliziya icyambere bakoze no gusobanura no gutuma ukwemera kugaragara, ukwemera kuba abantu batagenda ku buryo butandukanye. Harimo nk'indenga credo, no kuvuga icyo twemera. Yabaye bahuriye muri concile ya Nice mu kurwanya ubuyobe kuva mu ntangiriro. Hanyuma rero
harimo uburyo bwo gusenga dufite bwinshi bubakomokaho. Hanyuma rero hari n'amategeko kiliziya yagendeyeho, uburyo bwo kubaho bw'abantu, ku byerekeranye n'abapadiri, ku byerekeranye n'abepiskopi, ni ibintu no kwandika rero uburyo bwo gusobanura Bibiliya est importante pour la vie de l'Église. Musenyeri Filipo Rukamba asobanura ukwemera biciye mu nyandiko z'ingenzi, agaragaza uburyo abakurambere ba kiliziya bateguye amahame agarura abakristo mu bumwe no mu gukomera ku kwemera nyakuri kwa kiliziya gatolika. Inyigisho zabo ni ngombwa uyu munsi kuko bazituma twumva uko ukwemera kwagiye gukura, batugarura kuri cya kintu cyo kumva ibiri ngombwa n'ibitari ngombwa, aho tugomba rero guhagarara n'aho dushobora gusobanurira abantu uko dushatse. Muri iki gihe rero ikindi cyo ko abantu bitwara uko babonye, abakurambere ba kiliziya badufasha kumva ko hari uburyo bwo kwitwara budahuye n'ubukristo, kandi ari ikintu kiva kure, ari ikintu kiva mu ntangiriro ya kiliziya. Mwumva kuva mu kinyejana cya kabiri kugeza ubu ngubu, ukwemera kwa kiliziya, imyitwarire ya kiliziya ihora ari imwe. Abantu batazi aho bagana, bireba kiliziya, batwibutsa agaciro ka kiliziya ubwayo, kiliziya nk'ihuriro ry'abakristu, kiliziya irinda ukwemera kwacu, dufasha gusengera hamwe.